Bishaje, ibyuma bishaje. Abaturage mwese bo mu mudugudu wacu, turabasuhuje. Twongera kugaruka ku byuma bishaje n'ibikweto byose, nta kibazo. Ibintu by'ibyuma byabaye danger, muvandimwe, si ukukubeshya. Sajya umuka gace urere kumara. Ako kagira inkuru, nikoranye n'iki baby hano hirya, ndimo ndabaza ibyuma gifite nyashi. Ubu haracyaba abasazi bagenda nk'ako. Ese ibyo bintu Oya, byorohewe, umva, papa. Umva. Ibyuma bishaje, Ibyuma bishaje, ukapanga n'akantu gatonda. Burya uri kunywa ari abakiriya. Abakiriya gute? Kandi njyewe mba mfite kugenda uramuka wajya uba umusazi gake. None se Ubwo bata nkubwira ikintu kimwe. None nta nibyo uri gushaka, nibyo uri gushaka. Kora kuva mu gitondo hari ikintu nari nabona, uri kubona, ariko ndi kubona wagira ngo urufuka wakumva. Izo nkuru zimereze ukuntu nawe waguze ibyuma. Tonde banze nkurabura. Urumva? Wowe. Nabonye baro kanyago. Udukweto kwa tuzima mwana. Ese natwe watuguze mu byuma bishaje? Umubebe twuriye w'ibihuru afite amannyo bebe. Maze rero ikintu utazatanga nacyo ni kimwe, wowe uhora wiruka. Ibyuma nishake mbibure. Uhora wiruka inyuma y'ababona nishake y'abakobwa. nawe icyo kibuno cy'umukobwa, ibyuma mbibure. Baza ngo baze akantu kamwe. Waba ufite isoko ry'ibyuma bishaje mwa? Kuryo ndarifite. Urarifite? Nubwo nigira yose, isoko ndarifite. Izary'Imana. Buriya rero njye hari nk'ukuntu ugenda nyura mu ngo kumva bakama ibyuma bishaje, ariko ikintu kimwe kikambangamira, nkavuga ni nta bakiriya. Yose nta soko ufite? Nta soko mfite. Nta soko Man. ufite? Ntaryo man. Ariko njye ndi kwifuza ko twafatanya, ukumva nkajya mbishaka, ubundi wowe nyine tukandagira agasoko nyine tunabigurisha niba. Uzajya umangaye 100. Ntabyo nyine, wowe turakumvikana dufatanye man, subiza ko tuba turi gushaka ubu. Ubona ari mu rukumva ko nkurangira isoko n'umuntu wari umuvandimwe. Ariko itonde tubanze twumvikana no kuzajuramo ibyuma bishaje. Ushaka kunyica isoko, ukuntu mbonamo abakiriya ushaka kubyangira. Kandi nkubwiye ngo. Ushaka no kurwana byorohe. Oya, oya. Ubyorere isoko. Oya. Uragira. Wumva se? Iki se, Twumvikana. iki? Kurwana nta birimo. Buriya ikintu cya mbere ni ukumvikana. Wowe kunda kubwira, ndakwereka ukuntu tujya tubikora kugira tubone ibyuma bishaje. Ntabwo ari ngombwa ngo uraje uragenda uramuka Man, reka inzira zose. gusakuza, iminota iri gushira ko nkwereka ahantu turakuze. Hano uri kunenga isoko, ariko Nkubwire, buriya kwicara kuba wagiye. Urabizi ikintu cy'ibyuma cyabuze, ukumva wakana nge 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 ukajya rukumukiraho mu santire gusa nirumano, ndetse tukagenda tugafokasinga ku kintu kimwe, tugashaka boro twara ko twakubonera ibikeri, nkajya kwifatira kiriya gikorwa cy'amaniyo nabonye. Murajya aho tugiye kureba. Iwacu bavutse imiguti, niboneye igikorwa cy'amaboko, ngomba guhita ngifata. Niyo uriya niyo yansurira, ahimbaza Imana. Ndakoze cyo mara yayo. Bariya ni ba baniga b'abasyazi, reka nze mbahugure. Imana kandi bana kubita umunizari ry'Imana, dore akaboko k'ugihugu kijya. Abo basazi barakubwira. Nakocora bibona wari kutubaza, wari kutubaza. Eh, nimwe mugura indyamana ibiro nka tarani se ntabwo? Nubwo. Umva, umuntu ufite telefone muri mwe nini aba nije mpamagara umujene wanjye, duhite duhura ibibazo. Ufite phone mutisi? Ugiye guhamagara. Niza mpamagara umujene wanjye, ibyuma ndahita azanye duhure. Ubwo muri mwe ninde urabigura? Oya, twese twabigura twese. Ngo buri wese 10, 15, 30, 15. Gutya gutya nakubwiye. Ugahimbwa impanuka ihiye, uratwara 20, uratwara 10 na 20. Yewe data we, gutya gutya, hamagara vuba vuba, bagera vuba vuba. Alo? Nyine nabikubwiye. Wowe, ibyo byuma duhurire ku muhanda, sibyo? Duhurire ku muhanda. Narakubwiye ibintu uzajya wigira umunyabwenge. Urandungura wakicucu Kambabaza akantu ngo nkunda abakobwa b'amabuno. Kambabaza akantu. Ahantu mwabonera igikorwa gifite amaniyo manini. Uyu nguyu ni wa nyirabyo, uyu nguyu ni wa nyirabyo. Mwana. Ibi bebi by'amabuno ubyumva Kimeze nka Shadibu. Ako kantu. Yamuhanyereka rero. Mufite ibifuka se vipi zanyu? Tegura ibyuma bishaje, man, ibyuma bishaje. Umuvandimwe wamusohoreye telefone. Man, njyewe ntukanyarika amenyo, ntabwo ari wowe byama byo, ntabwo ari wowe byo. Ibyo ntacyo bitavuze. Katwumvikane kato. Iki wowe? Kumva mwebwe mugura ingemane naho muhaniye nanjye, urikumva? Ubwo buntu mugenda mugura njyewe ntacyo. Rwose ari kudufobereza kare. Okay, tugende kwa ingemane zanjye dufite. Bakudufobereza kare. Man, telefone yanjye Numva nambaye neza. Nta hantu duhuriye, nta hantu duhuriye, kumva. Nari nari nari. Mbese bimeze, uri kumva? Bimeze bite? Ntabwo tuguye telefone, ibyo ni ubugoryi bwawe. Twigiye nta mujyi tubururu, uri kumva? Ni ubugoryi bwanjye, ni ubugoryi. Muze muze ako kazi. Ari gushaka abakobwa b'amabuno, twigendere, ni ubugoryi bwacu. Twaretse, twaretse. Kubona turi kwaje Mbese muze kuzi. Si kweli? Ngahe ngahe ufite n'ibiro bingahe? Mfite nk'ibiro nka 82 hafi aho ngaho, kuko hari ibindi nongeyeho nyuma. Uri kumva? Namwe tayari muze byo kubiba. Nahagana heza Hafi, ni hariya hafi, ni hariya hafi. Ya hafi heza. Serious? Tugenda ngize bana. Ariko iki itondi itondi, wasanga uyu nguyu ntari muri mwe babandi ibintu bakadukoze mu Hari ikintu mbatse, hari ikintu mbatse. Ibyo ni ibikureba, njye nishakira. Njyewe nta kintu Wafisha mbatse. nanjye nari Twigendere, twigendere. Nanjye ndi mu kazi, we mwitonde. Simushaka ibyo mubishaka. Iwanjye ni ahangaha. Wanatetse se? Watetse se? Ese ibyo nta biro byo kubana natese. Ese guteka ni iki? Cyangwa mwambaye ibyuma bishaje. Urabizana se? Urabyiteruza cyatuze tugufata. Mfite ibiro 85. Ahubwo akwisha buriya ninde? Zana ibyuma, ibyo ntabwo bikureba. 5000 mw'ibyuma bishaje. 5000 mw'ibyuma mw'ibiro 80. Kuzana ibyuma mu nzu? Hey. Amafaranga se washaka iki? Zana amafaranga gato mwe. Mumuhaye bine, mumuhaye. Mugende mugende. Oya, bumuhaye bine kuko atatwima imari, atatwima imari muhere. Bine ni nabyo mfite, andi mfasha. Icyo mu kibakuranga. No, byose birakureba. 400 ni 400, 400. No, Ambaza n'ibyuma muzibi. Ariko boss, banguka, banguka, banguka. Ziba. Nubwo abantu twese iyo tugeze ku kintu cyitwa Ariko nta mabona mutima ageze bawe. Yasambe no mu kirere atavuze ati ariko akabana b'amaguru. Ajya amashuri yambaye amafaranga ni. Boss. N'uyu nguyu. Akira. Ariko noneho ndumva. Si njyamani. Aduhe tuvugisha ukuri. Boss ni muzima. Ngaho da. Ujya no kunkubitira iwanjye se. Zikokinga. Fata injamani dore ngizi. Ibi ni jamani, ni ibiro 85 tubwira. Dore dore mwaki. Sebo kakati mukuru wani. What is Buriya abantu muragorana. Rekura zambasha. Rekura zambasha. Isoka, isoka, isoka. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?